yesereka mbashimire kandi nizere ko mukomeje kugubwa neza mwe mukomeza gukurikirana ibiganiro bya 3d tv nk'ibisanzwe ngo ushimire wakanze sabusikarayibu ugakanda layike ugakora sheya ndetse ukabasha na comment aha rero turi ni kurukiko rw'ibanze rwa nyarugenge ni mu mujyi wa kigali ni ku itariki ya makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa gatatu umwaka humbi bibiri na na ni mu rubanza se cyangwa kurukiko ahagiye kubera urubanza rwandimba ati ukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana utarujuje igihe ndetse n'icyaha cyo kuba yaramuhaye ibiyobyabwenge uh, ni urubanza rwatangiye ku isaha ya saa tatu n'iminota mirongo ine n'itanu za hano ikigali ni eh, urubanza eh, rwitabiriwe n'abantu benshi bagiye batandukanye harimo ibyamamare byinshi bigiye bitandukanye eh, cyane cyane mu bantu bakina na filimi eh, muri rusange nkuko mubibona mu eh, mashusho murabona eh, hari papa sava hari Uh, umugabo uzwi nkaamakuta cyangwa se samusuri hari mamasava murabona jihadi murabona uh, abantu benshi bagiye batandukanye bari baja gukurikirana uru rubanza harimo n'abanyamakuru bagiye uh, batandukanye aha ubwo uh, abantu bari bahagaze ku muryango ni nubwo uh, bari bavuze ati nta muntu wemerewe kwinjira uh, muri uru rubanza umuyobozi uh, mukuru w'urukiko atabyemeje ngo mwinjire muri uru rubanza rero ndimbati yaje mu ikote risa n'irya gisirikare rwose kugira ngo yinjire bamuvanze n'abandi bantu bari bari aho ku rukiko ndabara bari bafunzwe nabo bafite ibindi byaha bakurikiranweho ndimbat bamwinjiza mu rukiko ku buryo amafoto rimwe na rimwe atabashije gufatwa nk'uko rero mubibona mu mwenda ikote ryiza cyane ikote rya gisirikare yambaye amapingu yambaye agapfukamunwa harimo no kubahiriza ingamba za kovide cumi n'icyenda yipfutse ingofero mu maso urabona umupolisi amwambuye amapingu yose ku maboko yombi urabona ko ndi imbato yari ari kumwe n’abamushinjura cyangwa se n'abamuhagarariye mu mategeko murabona babiri ariko bari batatu bari kumuha amabayiza cyangwa se amabwiriza y'uburyo ari bwitware imbere y'umukuru w'urukiko cyangwa se imbere y'ubushinjacyaha ndetse n'imbere y'abantu bari bateganyije rero nk'uko mubibona afite amadosiye agiye atandukanye agaragaza ko ibyo bamushinja byanze bikunze atari byo cyangwa se nawe yari afite ukuntu aribuze kwiregura rero urubanza rwatangiye urubanza rwatangiye ku isaha ya saa yine zuzuye za hano mu rwanda ubwo umushinjacyaha niwo yatangiraga kumubwira ubwo umushinjacyaha yatangiraga no kumusomera aha rero ndimbat yari ari kugaragaza muri bimwe mu mafishi aranga umwana cyangwa se aranga umubyeyi muri cya gihe agiye kwipimisha kigaragaza nyine ko atwite umushinjacyaha rero yakoze iki yamusomeye ibyaha aregwa harimo ibyaha bibiri nk'ukundi bivuze haruguru harimo icyaha cyo gufata umwana cyangwa se kuryamana n'umukobwa utujuje imyaka ndetse n'ikindi cyaha cy'uko yamuhaye inzoga umushinjacyaha yagaragaje ko inzoga bamuhaye ni inzoga ngo yitwa amarura aragaragaza ko bavanzemo ibindi bintu birimo nka kreme harimo amata ubwo namwe murabyumva ni uko nyine urubanza rurakomeza ariko iki cyaha umushinja cyavuga ko icyaha ndimbati ati akurikiranyweho ni icyaha gihanwa cyangwa se kirimo igifungo cy'imyaka ibiri ntabwo yavuze ngo icy'imyaka makumyabiri n'itanu cyangwa se icyaha cya burundu cyangwa se icyaha cy'uko wenda ashobora kuba yacibwa n'amafaranga runaka urubanza rero umushinjacyaha amaze gusomera ndimbati ibyo ashinjwa ndimbati bamubajije ese ibyo ngibyo uregwa urabyemera ndimbati rwose mu ijwi rituje wumva ko nta kibazo afite aravuga ati ibyo byose ndegwa ntabwo mbyemera nk'uko mubibona aha ndimbati yari ateze amatwi ari kumva ibyo umushinjacyaha amushinja rero amaze kuvuga ati ibyo byose si ibyemera ndimba tena ntoya atangiye yiregura aravuga uburyo yahuye n'uwo mukobwa avuga ko we yagiye ku muhanda nk'uko bisanzwe abona abakobwa bari ku muhanda nawe amubonamo agura nk'uko undi muntu uwo ari we wese yagura bitewe n'uwo yishimira aravuga ati ngewe nishimiye firida wusi niwe nahisemo ni we nafashe nyine nk'umuntu nari nishimiye numvaga ko ajyanye n'ibyifuzo numvaga nari imfite abariwemitamo turatahana turaryamana sima ko tutaryamanye yewe dore ko na ndimba yaje kuvuga ko abana ari yaje kubyemera mu majwi ye rwose aravuga ati abana ni abandi ariko urubanza rukomeje ndetse n’abashinjura ndimbati baje kugenda bagaragaza amafishi agiye atandukanye agaragaza ko abana atari rero ikintu cyaje gutungurana ni uko haje kuzamo undi muntu uyu muntu waje kugaragara ni umuntu ngo witwa jean paul w'umushoferi uvuga ko aba bana bashobora kuba arabe. ni nako n'amafishi yabigaragaje cyangwa se n'ibyo bagiye bereka abakuriye urukiko berekana ko ndimbati nubwo yemeye abana aba bana atarabera ariko mu kwisobanura na none kwa ndimbati yavuze ngo firida yaje mu rugo iwanjye nari ndi kumwe na papa we atwara umwana umwe undi aramusiga arabatwara ndimbati aravuga ati nge firida yasabye amafaranga angana na miliyoni eshanu z'amafaranga y'u rwanda ansaba ibihumbi magana atatu cyangwa se inzu yo kubamo nzajya nishyura ibihumbi magana atatu by'amafaranga y'u rwanda ansaba yewe n'umukozi uzajya yita kuri aba bana umukozi ubizobereyemo bivuze ngo umukozi uyu mwana yashakaga ni wa mukozi ushobora kuba warize mu byo kurera abana ananabifitiye n'ubushobozi ndi mbati ati ngewe ibyo byose sinari kubishobora ndi mbati noneho icyaje gutungura abantu ndi mbati yavuze ko uwitwa murungisabe yamusabye miliyoni ebyiri z'amafaranga y'u rwanda kugira ngo iyi nkuru yiwe atayisohora abari mu rukiko aho bose bifata ku munwa ravuga ati se ibi noneho byaje kugenda gute baza kugaragaza yuko uyu mwana w'umukobwa yavutse ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi bibiri mu gihe ferida wese iwavuga ko yavutse ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere ariko aniveriseri yiwe ayifeta ku itariki cumi n'ebyiri z'ukwezi kwa cumi n'abiri nibyo byagaragaye biza kwemezwa yuko umushinjacyaha asabira andi mbati kuba afunzwe byibura iminsi mirongo itatu y'agateganyo mu gihe iperereza rigikomeje ndimbati bamubaza icyo abivugaho ndimba ati ati n'ubundi ni mu mumpfungu iyi minsi ingana gutya ngewe abana baraba bitabwa naho nande abana biraza kugenda gute ngewe icyo nasaba ni uko nasaba kuburana andi hanze kandi nkakurikiza amategeko uko abiteganya ikindi cya kabiri mu kuburana andi hanze mfite abantu bampagararira ku buryo nta kibazo na kimwe cyagiramo icyaje gutangaza abantu aba uko umugore washakanye na ndimbati nawe ari mu bantu biyemeje kwishingira ndimbati kugira ngo ntihagire ikibazo na kimwe cyaba bazakurikirane uwo mugore wa ndimbati ni abantu batatu bitanze baravuga ngo twebwe turemera kwishingira ndimbati icyo mudusabe icyo ari cyo cyose turaza kugitanga ibyo byakomeje urukiko urubanza rwakomeje rwandimba ati bagira ibyinshi bavuga umushinjura ngo uwo nk'uko mubibona mu mavidewo cyangwa se muri videwo aravuga ati kubera iki uyu mwana w'umukobwa yarindiriye yuko abana bavuka ntatange ikirego mbere nimba koko nawe ubwe nta ruhari yari abifitemo uyu ushinjura ndimbati yaje gusoma na mesaje uyu firdawun yaje kwandikira avuga ati tisheri umbabarire ku byabaye byose cyangwa se kuri ibi byose byabaye umfashe uzamfashe uko ushoboye umwana w'umukobwa abyandikira ndimbat n'iyo mesaje bayisomye aha rero umuntu akibaza cyangwa se ibyo abantu bagiye bibaza kubera icyo uyu mwana w'umukobwa ababyeyi be ntabwo bazi igihe yavukiye uyu mwana w'umukobwa nawe ntabwo azi igihe yavukiye yewe ubushinjacyaha bwavuze yuko bufite n'umuntu ubizi neza cyangwa se umuntu waba azi uyu mwana abashinjura ndimbati baravuga ngo ni gute uwo muntu uri buze gushinjura uyu mwana ninde cyangwa se uyu muntu uri buze guhagararira uyu mwana avuga ko amuzi ninde atari mama we wamubyaye cyangwa papa we wamubyaye bakomeza bibaza ese ni gute uyu mwana w'umukobwa kuko nimba ari mukuri iki kirego kitatanzwe n'ababyeyi be bene wabo kandi ngo gitangwe mbere y'igihe y'uko ibi byose biza kuba aba bana baza kugira iyi myaka ingana gutya abantu nanone baza kugaruka kuri murungisabe uyu murungisabe bavuga ko yasabye miliyoni ebyiri z'amafaranga y'u rwanda ndimbati kugira ngo adatangaza iyi nkuru abantu baravuga ati se ibi ntibyaba ari iterabwoba ndimbati ashimangira avuga ko kari akagambana bivuze iki rero urubanza rwa ndimbati ruzasomwa ku itariki ya makumyabiri n'umunani z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe ni kuwa mbere hazaba ari saa tanu z'amanywa saa tanu za hano i kigali ndimbati rwose umureba mu maso ubona ko nta kibazo afite ni umugabo ushikamye yacishagamo rwose akicira akajisha inyuma abantu bari bamukurikiye muri nk'uko namwe mubibona akaganira n'abashinjacyaha babona bamushinjura bakavuga ati tubigenze gutya ariko aba bantu natwe tubavunire mu mavi aba bantu tubavunire mu mavi tubereke ibimenyetso bigiye bitandukanye n'umugabo ubona wari we ufite icyizere n'umugabo ubona nta kibazo afite murabona kuri kwafe hafi yisanzwe kandi ikindi cyagaragaye ni uko ngo uyu mwana ibintu umushinjacyaha yagaragaje yavuze yuko ibintu byagiye bigaragaza cyangwa raporo bagiye batanga nta perefegiture icyo gihe ntabwo hakoraga uturere ntihakoraga utugari ntihakoraga imidugudu avuga ko raporo yari kugaragazwa ni raporo ivuga ngo firida yavukiye muri ino serire perefegiture nimba mbivuze neza hari hariho serire na perezida ndetse ni intara ndumva ntabwo zari ziriho ariko raporo zagiye zigaragara zagiye zigaragaza ngo yavukiye mu mudugudu uyu n'uyu akarere ka naka umurenge uyu n'uyu ndetse baza kubaza perezida w'urukiko yaje kubaza ubushinjacyati se mufite irangamuntu ya frida woose umushinjacyaha yavuze yuko irangamuntu ari ndimbati uyibitse mu rugo iwe iki nacyo ni ikibazo abantu bibajije ese ni gute ndimbati yabitse irangamuntu y'uyu mwana w'umukobwa kandi ubushinjacyaha bwakagombye gushaka ibyangombwa byose by'uyu mukobwa yewe utibagiwe n'irangamuntu yiwe imuranga kuko icyo gihe iyo bigeze mu mategeko bagendera ku biri ku irangamuntu ndi bati rwose ati ngewe nariguriye iguriye naraguze nk'uko nyine nk'uko nabibuze naraguze nk'uko umuntu uwo ari we wese yagenda akagura ferida bose rero twari twabyumvikanye rero reka tubitege amaso turebe ni igiki kiri buze gukurikira ese ndi bati arafungurwa ese sabe we biramutse bigaragaye ko nawe yaba abifitemo akagamba nese cyangwa ko yaba yarabikoze nk'ana ubwo nawe abantu bajya bavuga ati inzego zibishinzwe nawe zimukurikirane ntabwo tubizi byose reka tubiharire ubutabera ndetse n'inzego zibishinzwe tubihe amaso rero reka ndimba ati tumwifurize ibyiza gusa ferida wese nawe tumwifurize ibyiza gusa turakeka cyangwa se amategeko azakora akazi kabo nk'uko babigomba ikosa imana ikomeze kubarinda amazina nge ni itwa emmy mukomeze gukurikirana ibiganiro bya 3d tv tubagezeho umunsi ku munsi ndetse n'isakubindi imana ikomeze kubarinda